Hirya no hino mu mujyi wa Kigali hatangiye ibikorwa byo gukingira COVID-19 hatangwa urukingo rwa kabiri ku bagejeje igihe cyarwo. Urukingo ruratangirwa ahantu hatandukanye harimo ku bigo nderabuzima, kuri za stade n'ahandi hasanzwe hatangirwa inkingo mu mujyi wa Kigali. Ababyitabiriye biganjemo urubyiruko kuko n'ubundi harimo gukingirwa afite kuva ku myaka 18. Bakaba basaba bagenzi babo bahawe doze ya mbere kuza gufata iya kabiri. Kwikingiza nta kibazo kirimo kubera ko umuntu aba ari gusigasigira ubugingo ubuzima bwe, kandi ko iki cyorezo nyine kitareba umwana muto cyangwa umuntu ukuze, cyose umuntu agomba kwikingiza. Ni byiza, nta kibazo bidutwara, kuko urwa mbere nararufashe, nta kibazo nagize, n'ubu ngubu ndumva nta kibazo ndi bugire. Abantu bari kubona ibintu biri kubera muri Kigali Arena, kandi abantu bisaba ko abantu baba bikingiye. Muri make nababwira icyo nababwira cyo, nibaze badufashe twikingize turi benshi kugira ngo n'ibikorwa byose babidufungurire kugira ngo dukomeze twishime. Iyo ni ibya buri wese, kandi nuko ibi bintu ari iby'ingirakamaro, buri wese yakabyitabiriye, kuko ejo cyangwa ejo bundi byazaba ikintu buri wese akeneye agasanga bimugora kukibona. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu avuga ko hashyizweho ahantu henshi ho gukingira mu mujyi wa Kigali, ndetse n'umubare w'abakozi urongerwa hagamijwe ko abikingiza doze ya kabiri bose bagerwaho, kandi hatabayeho gutonda umurongo igihe kirekire. Gusa anasaba abaturage bamaze gukingirwa kutadohoka ku ngamba zisanzweho zo kwirinda COVID-19. Kwikingiza ntabwo bivanaho kwirinda, tumaze iminsi tubibona. Ndetse n'abangaba bazaga kureba umupira urabona kumva ko yikingije yibagirwa ibindi byose byari bisabwa, ari byo kwambara agapfukamunwa, wenda gukaraba no guhana intera, ugasanga babivanyeho kandi bigomba gukomeza. Kubera ko kwikingiza ntabwo bivanaho kuba wakwandura cyangwa kuba wakwanduza abandi, nubwo wenda bitakuzahaza. Ikindi ni virusi uzi ko igenda yihinduranya, ndetse no mu mihango y'ubukwe, imihango ihuza abantu benshi yagiye yemerwa, abantu bakazirikana guhana intera nk'uko byateganyijwe, bakazirikana gukaraba, bakazirikana kwambara agapfukamunwa mu gihe batarimo kurya cyangwa batarimo kunywa, bakabizirikana nabyo, bakirinda ibintu byo gusabana cyane. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney asaba kandi inzego z'ibanze kwitegura gahunda yo gukingira mu buryo bwa rusange abantu benshi hirya no hino mu ntara, gahunda iteganyijwe mu minsi ya vuba. Kwa dusaba rero abayobozi b'inzego z'ibanze ko tubyibutse ba gitifu tugari aho bari, tugari twabo, bakuru b'imidugudu, abakuru b'imirenge, ba gitifu b'imirenge, abayobozi b'uturere, bafatanye n'inzego z'ubuzima n'inzego zindi zose dufatanya z'umutekano, inkingo nizo zabonetse zije aho mukorera, mumenye ko ari cyo gikorwa cya mbere kibanziriza ibindi. Ibindi byari bihari bibe bihagaze, maze mukingire abaturage, nimurangiza mubone gukomeza kandi kazi. Nicyo kibanza kugira ngo inkingo zihute, kuko ntabwo inkingo zigomba kubikwa muri firigo ngo zigumemo nk'aho ari zo gukoresha ibindi. Izi za COVID-19 zigomba gutangwa kugira ngo hashakwe izindi zije no ku bantu benshi, tugomba uko duhangana n'icyorezo cya COVID-19 hirya no hino mu gihugu. Abaturage kandi barasabwa kwirinda amakosa yagiye agaragara aho bakingirira, aho hari abagiye bakingirwa batujuje impapuro zabigenewe, ndetse amakuru yabo ntashyirwe muri sisiteme y'ikoranabuhanga. Hari hashize iminsi 21 mu mujyi wa Kigali hatangiye ibikorwa byo gukingira abantu bose bafite hejuru y'imyaka 18. Benshi muri aba akaba aribo ubu barimo guhabwa doze ya kabiri. Fiston Felix Abineza, i Kigali.